kubaka kuvura kubona kazi abandi ntibakabone urumva kubona abana kwa rubanda ntabwo bizatuma befuperi nkotanyi bababere. Halo halo tubahaye ikaze nanone mukomere mukomere mwirinda gukomereka no gukomereka nibyo rwose kivuze ni byiza ariko mukubizi abantu dufite ubunararibonye mu bahanya nyambe dufite impamyabushobozi za kumiro twarumiwe ndetse ubona ku isi si byo bya kera umugani w'ababahanzi ati isi yacu yashaje isi yacu yameze amenyo biraturyama none twarumiwe izo ni indirimbo abahanzi benshi bahuriyeho aho umuntu atangira nkoraza ikibazo gise abahanzi kuri ubu akenshi abenshi bamwe baravuga bati ibintu byaradugiye byabaye agashuza isi yashaje ntiyameze amenyo abo bose bigaragaza ko ibyo babona ku isi biba byarabacanze kugera ku rwego babona ko intambara dukwiriye kurwana aha nyagasani ku bw'imana tukazitsinda nabo ubundi ngo naho imana umugani wawe abo bose bazagangahuka bahanzi n'ibihangano byabo ari uko tumaze kurahira naho ku bandi byo bizarushaho kuzamba bize kuba karindwi mu kuzamba narabibabwiye kuvomba niko guhomba no guhombana kwa buri umwe ariko benshi kuki bahuriza kukuririmba indirimbo zisa nkaho zitanga ubutumwa ariko baziririmba bamwe bati ati ese buriya hariya yashakaga kuvuga iki ndabivugira iki indirimbo shitani ya karasira aimable jise ya karasira aimable ntaho uzamukumbura shitani we abandi bati jise igaragaze abandi bati isi yacu zirikana yuko yameze amenyo ni intambara gusa gusa abandi bati naba nawe ubu nibyumva uburi jean batiste wigiriye imana ukanga inzira zarahabuze ubutwari si n'amasengesho ahubwo n'imigisha gusa gusa arangiza aravuga ati ariko iyo demokarasi bavuga ni demokarasi irahinda abo bose bahuriza ku kuba baririmba ibiriho ariko ugasanga ibiririmbye hari abatakureba neza batisihari yashaka kuvuga iki ubwo ndavuga ya mizindaro ya fpr bavuga za komisiyo zabo ngo niyo ubumwe n'ubwiyunge ngo ni cnlg ishinzwe kurwanya ngo jenoside ngo ni sinzi ngo ni ngo ni abasesebuzi dore ko bafite benshi ngo ba tom ndahiro ba peter n'abandi bose abo bantu bose kuki bivuze ibintu nk'ibyo basa nkaho nyuma gukorera hagati mu gutegura ku karere inama yateye kandi bamwe baraterura bakavuga bati ngo ibyo n'ibitera hamwe ngo mukorana n'ibitera hamwe ngo mukunda ibitera hamwe nimba bo babanga kandi imana yabaremye yarabashizeho kandi nta kimenyetso kigaragaza ibyo amushinja ibyo si harabikana buhanga n'ubugome na mu nyangira asosiyasiyo tubarwanye tubahashe tubazahaze ubu nabo bajye bababwira ko kongo dore bariya na bariya ibyo bintu baciye hasi ko birura ahubwo umuntu yakwibaza nyine kuri rya jambo ukunda no kuvuga warivuze mu cyongereza uti you can fool people sometimes but you can't fool people all the time ugufata kuvuga ko abantu bamwe mu gihe kimwe bashobora kubabwira ikinyoma gikomeye mu byo gukomeye bakakizera ariko ntawe uzahorwa abeshywa n'ibihe byose nyine ntabwo wahorwa abeshya ibihe byose bigaragaza yuko nyine rimwe nyine bashobora kubyemera ariko ntabwo bazahora babeshywa igihe cyose